Mohamed Chili, umutaramu w'Umunyatunisiya uri kumwe n'abatoza rwose Afamia Lotfi ndetse n'umwungiriza we bita Lotfi nawe. Ikipe ya Rayon Sports izana umutoza w'abazamu Ndayishimiye Eric Bakame, wigeze no kwicamo inayikinira. Ikipe ya Rayon Sports izana team manager bita Irambona Gisa. Ikipe ya Rayon Sports irongera isinyisha umuzamu bita Kuyate, ni umutaramu rwose nabonye w'igihagararo rwose pe, ufite icyo bita gabari. Ukongeraho umutaramu nabonye rwose uri kuvugisha abantu benshi, ikipe ya Rayon Sports igiye kumanura, ugiye kuyatakira International nyuma y'uko Fall Ngagne afite ikibazo nyine cy'imvune kitarakemuka cyangwa atarakira. Biramahire Abeddy yarasinye, ariko ntabwo wamwizera, bagomba kuzana undi bafatanya. Biramahire Abeddy yaratsindaga, yitwaraga neza, ariko bagomba kuzana undi kuko nawe ashobora kuvunika cyangwa bikaba byakanga. Niyo mpamvu rero Rayon Sports igiye kumanura uwo bita rutahizamu International. Uyu rutahizamu rero ntago amazina ndayamenya, ariko igihugu cyo namaze kukimenya. Ubu ndi gukurikirana icyo bita amazina ngo ndebe n'amasaha agomba kugirira mu Rwanda, kuko Rayon Sports igomba kumutangaza vuba aha ngaha. Uyu mutaramu arava mu gihugu cya Uganda, muri shampiyona ya Uganda, ariko ntabwo ari Umugande. Uyu mutaramu ku myaka ye nabonye ngo 27, ariko ayayayaya, uyu mutaramu nabonye ari ibindi bindi, amazina bayampishe, ariko rwose ku myaka ye 27 mu byangombwa, ariko we rwose akubwira ko afite 23. Iyo niwe uje guheka Rayon Sports nka nimero 9. Abantu benshi barakubwira bati rwose ku isura ubona ko ashobora kuba yaba ishusho w'Abareyo, kuko Abareyo bakunda umuntu ufite ikintu kimutandukanyije n'abandi. Niyo mpamvu ubona aba Rayon Sports bakunda Abarabu cyane, ukabona abafana b'ikipe ya Rayon Sports bikundira abazungu cyane rwose. Aho ngaho barakubwira bati uyu mutaramu kuri tentire ze rwose, uyu nguyu aba agenda abaguruka, aba ameze nk'isasu, uyu nguyu rwose azazamo i Nyarugenge azabimariramo. Ariko ibyo ngibyo nabyo ntago twe ariko tuhita tubibona, ibyo ni iby'abafana. Iyo usesenguye usanga Rayon Sports iri kuzana abakinnyi bari hasi, ariko tukongera kwibuka ka kantu ko kuvuga ngo ese Fall Ngagne, ba Isudiyani, abo bose bagiye baturuka ahantu hatazwi. Niyo mpamvu rero kandi abo twabonye ko ari abakinnyi beza, niyo mpamvu n'aba ngaba nta muntu ubablaminga cyangwa se ngo abe yabavugaho cyane ibintu byinshi, ariko réalité ntago ari abakinnyi Rayon Sports iguze bakina, ni abakinnyi bari aho bawayawaya, ariko tugahanga amaso tukavuga tuti reka turebe ko ikipe ya Rayon Sports wenda yazatungurana, kuko Rayon Sports ikunda gutungurana muri transfer ikora, ntago zose ziya ziyihombera rwose. Ntabwo waburamo nka babiri beza, wenda n'abandi nka batatu baflopinga, ariko babiri beza ntabwo baburamo. Ubwo ni ukugenda tubihanga amaso tukareba uburyo bimeze. Fashe uyu mwanya rero ngo nshimire buri wese uba duhaye umwanya wo kumva ikiganiro. Uri uw'agaciro wowe wakanze subscribe, nawe utarayikanda turagusaba ngo uyikande.